Ijambo ry'umunsi. Kugenzura irari ryacu. Soma Korinto wa mbere igice cya 9 umurongo wa 24 kugeza kwa 27. Nahe magambo wakoresha kugira ngo usobanure sosiyete yacu ni ugukunda ubutunzi, ni ukugira amatiku, ni ukutihangana se, ni ukwinezeza se, ni ukutagira indero. Ni ibihe bintu wakoresha? Ndatekereza yuko ibyo ngibyo ari bikeya. Tunagira umuco wo kwifuza ibintu ako kanya. Dufite umuco wo kumva yuko rwose tutagomba gutegereza. Satani rero we ni kabuhariwe mu kutugeza amahirwe yo guhazwa ako kanya, mu gihe dusezeranye yuko guhaza ibyifuzo byacu bizatuzanira kunyurwa ndetse no kunezerwa twifuza. Irari ry'umuntu ubwaryo ntabwo ari icyaha, kuko hagati aho twanarihawe n'Imana. Kubera rero intege nkeya zacu z'umubiri, tuba tugomba kwigenzura. Iyo ibyifuzo byacu bidutegeka, tuba twamaze kugwa mu kibazo. Paulo yagereranyije ubuzima bwa Gikristo n'ubwasiganwa birukanka ku maguru. Bari abantu basiganwa babashishikaye mu bice byose by'ubuzima bwabo, buri kamwe bakitaho cyane kugira ngo babashe kugera ku ntsinzi. Kwita kuri buri kantu kose ndetse no kwishimira ubuzima, ubundi nabyo nyine twahamagariwe. Nyamara ariko tubura imbaraga, tubura kwiyemeza ndetse no gukoresha ibintu imbaraga zacu rwose biratugora cyane. Kubera iyo mpamvu dukeneye kwishingikiriza kuri Roho Mutagatifu uva muri twebwe. Iyo twiyeguriye Imana ubuzima bwacu kandi tukavamo kumvira ibyifuzo by'isi, tugira imbaraga zo kuvuga oya mu gihe ibyifuzo by'umubiri byumva yuko bifite imbaraga kurusha iby'Imana. Soma Galatiya igice cya 5 umurongo wa 16. Urundi rufunguzo rwo gutsinda ni ugukomeza kwibanda ku bihe by'ahazaza by'iteka aho kuba kwita ku bihe by'igihe gitoya. Iyo umwanzi atugerageje, ahora agerageza kutwereka ibisubizo kuri ibyo bibazo bitoya dufite ndetse n'uburyo bwo kwinezeza, aho kwibanda ahubwo ku bihembo by'iteka ndetse n'imigisha y'Imana mu gihe twihanganye. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka Nemi. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi kandi zagufasha mu buzima bwawe, zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye izirimo nka pastoral studies, uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugira kandi biblical studies, iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Dufite kandi Christian counseling, inama za Gikristo zigufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza umutima. Kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo wa#Nemi-Bible-Institute.com, cyangwa ukaba watwandikira kuri WhatsApp yacu ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Twishimiye kuzaganira nawe ku byerekeranye n'ijambo ry'Imana.